muwaza nahembwa zahembwa eh ubwo wanza kazi utangiye kwigarika ugeza hano ugiye kujya wirirwa uryamye mu makare niwa umva nkubwire nta mpamvu yo kwanga kazi niwa wumvise hano rero umubwire hari utuzi twinshi urumva rero kara naga ariko kazi konyine kabahaga
kajya editing amafoto y'abantu editing biriya bigambo cyangwa gusabyari bimbabaje kandi kuba nsanzura umeze neza ndishimye cyane adio rengeho umutima wanjye usubiye mu gitereko nari ndimo nanagwamagaya gafone kanje rwose karagiye kagira gute asubiye kugitugura telefone wabuze amafaranga yo kugura telefone bayi gura ni kwa kuma ku mafaranga nyene ariko yari ko ukagira ubuhahari umva mubwire amaboko akorera inda yapfa kayipfumbata nyine nese inda nyine ndayikore nyine nukani kugura kuki wanga kwihasa kuki utagura telefone se ubuse nguki ihase nina ubuse nta ifite ubuse none ko wari uko wari uvuze kuko wari wavuze nguragiye wari iyo bari byo wari kumbwira kugira nari kuzaza nka ahanga yera kaseka ariko ubuga yera imana yese nakwemera navuga nkababwira basi ngo tugiye kwisandura ngo tujye mu cyuma cya profesa bwabwenge butabara ngo dusubire mu nzu abonye inzu mupya ngo twimara gaya ni kamenyo ngo ngararya ruhaye ara harasamye korata zamukubita mu bindi mu nzu ye ni nkuru Ariko mukecuru uranze none se gucitse ntago bayemera gose bayemera arayemera amafaranga acitse amatwi muzayica amatwi yose muyimpe mureye ko ntayemera uba yampaye yabahaye kwanjye abimubwira ariko sinari kubimubwira gute uramenye uramenye nako kajambo nikazahinguke ndumva bitoroshye kaza ari namba sicyo nayakoreshe nzamusobanurire kumubwira ko yakoresheje n'ibindi cyangwa ukababwira ko bari banagushutse nabi nabi ariko mukecuru ntunyigishe imico itari myiza nukuri ubuse si nko kwiba reka kandi bayaguhaye none se ko bayaguhaye uribye ntibye darose ibintu uko wari kugira ngo yayaguhaye urumva none se umura yanjye mparambeshya umugabo mucurika mucuranura kandi namubwiza kugura ibintu byose ntabwo ubona se wamubwiye ko arayo kugira gute mubyihorere n'injye ubizi mubwiye ko arayo kugira gute icy'ingenzi ni uko mwayabonye mukecuru tubireke ko yamubwiye ko arayo ubundi ayo kugira gute nawe mubwiye ko arayo mubwiye ko nyashaka ariko wagombaga no kumubwira ko ujya gusubirishamo ibi bintu udakubwira ko ndeba ukamara cyangwa wakabikira bimeze neza none se umubwiye ko ari byo ngiye gukoresha ubutaha ubwo nzamubwira iki ko ntacyo hajya amafaranga ndayabonye ngiye kuguramo hari agatenge nabonye aya mafaranga agiye kuyagura ka gatenge ariko rero nzakadodesha ndashaka kudodesha ka karibaya kawe ariko mukecuru rwose rega noneho turi mu mapiganwa njye nawe hoye ndashaka kujya kudodesha ka karibaya none se ubu nzandodesha namwe mudodeshe none se ko bimeze niko bimeze ugomba kudodesha nanjye nkadodesha harya ngo ni uko ari umuhungu wanjye ari mwe mwamubyaye ariko uriya muhungu arakaze n'uwanjye nyine ntamubyaye buriya rero ugomba kujya umwitwaraho neza nanjye yakuhambika nanjye ukangura ariko burya nararushye uzikurera none se ubu twebwe umubyeyi wanjye ntiyandetse cyangwa n'abandi bose ntibarezwe uzaba ureba ko ari agakobwa kawe ni gakomeye uzajya ukiryaho ngungurira ntabwo nakwigisha umuco wo kujya kubeshya umugabo ukanzanira umugabo ahubwo reka ngo ukubite agakuru n'uzajya ujya kugura imisatsi niba mwakaga icumi umwaka nka makumyabiri cyangwa none se wowe wibaza ko uta ego ko mana hareka nanjye mu cyimbo cyo kwishyiraho imisatsi muzajya mumpa mungurira ikintu ubu buru
Ariko n'umuyaga umeze nabi muka. Niko, ubu rugo nzajya gukoresha imisatsi. Namwe njye mbazanira amafaranga. Uko ngiye gukoresha umusatsi. Ubu nanjye mu kimbo cyo kugira ngo tujyane muri salo. Nanjye ngombe kugenda kuri kimwe. Ese ubusu kungora koko? Ariko ngo ndakugora. Ntukungora. Uzi ko ndakugora. Mugiye mureka tukagurira rimwe namwe tukabagurira imisatsi mwakeneye kanta ko twayigura ibintu bikoroha ariko mutantoje imico yo kujya ubu se reka mbaze kubaza ikintu kimwe ugiye kugura umusatsi nanjye nakubwiye nandi ugiye kugura umusatsi w'icumi nanjye ukagura umusatsi w'icumi makumyabiri noneho ujye umpa yanjye nyakoresha icyo nshaka Oya ikiruta umuntu kandi nuzajya kubimubwira gye umubwira uti ndashaka 20 ukamubwira ngo ndashaka 10 rya boye nyumeye ko nanjye ngomba hari ikintu ngomba mukeshu bumuragira nzasenye kubera ko nanjye ngomba ubaye ndamuze ntabwo asenye kandi bibaye ngira ngo sike dusohokana tushinjagira gutya nk'aba boss nta kibazo dufite dusa neza nawe n'imisatsi tugenda gutya nk'abakire sikabe ariko mana yanjye narumiwe nasubu ibi bintu koko nzabivamo mana yanjye ubunge mpora mbeshye umugabo buruko ngiye gukoresha imisatsi na mukeje mana yanjye ariko mana nta kundi ni umusaraba nyine narawikoreye ujye mpa kuwihanganira kandi ikingenzi ni uko umugabo wanjye ankunda kandi nicyo naje nshaka ariko mana ujye mpa no kwihangana unkomeze kuko rwose ndumva bitoroshye sinzi ko bizanyorohera rwose